Nitwa Mahino Liliane, niga mu rwunge rw'amashuri rwa Kiyonza, Karere ka Nyaruguru, Umurenge wa Ngoma. Ngiye kubagezaho umuvugo witwa Reka ngukunde bumenyi bwiza. Ndavuga ubumenyi dukunda twese, dukunda kwiga tutiganda, uwagukunze akakwiga neza, akagukurikira ntabyo kurangara, uba ufite ubumenyi buhambaye. Ndavuga ubumenyi bwuzuye ubwenge, ubuzima bw'abantu no mu nyamaswa, mu bidukikije bifite ubuzima, mu myororokere ntujye uhatangwa, ishami ryawe turarikunda. Ubumenyi bukwiye kumenywa na bose, uradutoza turagukunda, ubunyabutabire ntujye uhatangwa, mu gukora imiti ndetse n'amafumbire. Ubumenyi bwiza dukeneye twese, utukurahure kuko uri mwiza, kubw'iyo mibare ihora ituyoboye, aho mu mabanki ntujye uhatangwa, ni wowe soko yo kubaho kwacu. Nimuze mwese dushake ubumenyi, kuko uwakwize atarangara, akagukurikira ntabyo kubeshya, nta gushidikanya mu kwiteza imbere, kuko aba afite isi mu biganza bye. Nimuze mwese dukorere hamwe mu gushyigikira ishami ry'ubumenyi, tumenye ubuzima tubusobanukirwe bwe kuzima, ibinyabutabire tubyige neza, dufatanye twese kumenya iyo mibare. Kuko uwayize akayihata, akayimenya mu buryo bwiza, agashaka ubumenyi buhambaye, ndavuga neza hari ubu ngubu, niwe dusanga muri ubwo bucungamari. Ishami ryacu dukunda twese, tuzakomeza twese kugushyigikira, ubwiza bwawe tuzaburata, aho turi hose tugire ubumenyi, kuko ari byo dukwiye mu buzima bwacu. Yari umuzi usiga bagasigara basiganuza, Mahawe na Liliane, murakoze.